Ikaze cyane mu kigano cy'uyu munsi muri kumwe na Natasha Kiza ni bari bwo bwa mbere uje kuri cyano mbagezaho ibiganiro byubaka urukundo aho kugira ngo rusenyuke ntugende utabaye umwe mu bantu badukurikirana kugira ngo uje ubasha kubona inama zikubaka umunsi kundi wowe n'umukunzi wawe. Uyu munsi rero ndagira ngo nsuhuze nk'ibisanzwe umuntu w'umunsi cyangwa se umuntu twahisemo uyu munsi nahisemo abantu babiri abari bo Saidat w'amahoro uri muri Denmark ndetse na Felix uri mu Burundi. Guys, thank you so much kuba mwarasize ibitekerezo byanyu mu by'ukuri narabikunze cyane. Nizere yuko muri kugubwa neza aho ngaho mu Burundi ndetse no muri Denmark. Kandi niba wifuza nawe ko nazagusuhuza ubutaha usige comment aho hasi kugira ngo mu by'ukuri ubutaha nzavuge izina ryawe. Uyu munsi rero ndagira ngo mbahereze ibintu bitandatu gusa mu by'ukuri bizakwereka yuko umukobwa ari kwifuza cyane kandi asa nkaho abiguhisha, ariko ndaguhishurira ibintu byose bimuranga cyangwa se ibintu byose azakora kugira ngo ubashe kumenya uve muri urwo rujijo wibaza uti ese ibintu bihagaze gute. So ikintu cya mbere ahangaha uzamenya yuko umukobwa yuko ndimurimo cyangwa se akwifuza cyane n'uburyo azakwigaragariza mu marenga menshi, hari icyo azakubwira, hari icyo azaguhishurira mu by'ukuri ukamenya yuko ibintu bimurimo. Ikintu cya mbere ni uko ugomba kumenya yuko hari ikintu cya reciproque. Burya umukobwa iyo yakwishimiye ikintu cya mbere azabiguhamirizaho ni uko uzabona hari ikintu cya reciproque mu biganiro byanyu, mu kwandikirana cyangwa se mu kuba wabona yuko aparticipa mu bintu ibyo ari byo byose byaba byiri kuganisha muri uwo mubano wanyu, sibyo? Uzasanga atangira nk'ikiganiro akenshi abasore ni mwe mutera iya mbere muganiriza abakobwa, ariko iyo umukobwa byamurenze cyangwa se bimurimo ku rwego rwo hejuru akenshi azagaragaza yuko atabika icyo kintu kiri kumuvuna mu mutima, abikwerekeye, atangira ikiganiro, atangira ikintu icyo ari cyo cyose cyatuma mu by'ukuri ubona yuko akwishimiye. So nubona yuko yatangiye ikiganiro nubwo bidasanzwe cyane, icyo ni kimwe mu bintu bikwereka yuko urukundo rumurimo ijana ku ijana. Uzasanga kandi arangwa no kuguhamagara cyane, sibyo? Iki ni ikimenyetso cyiza kikwereka yuko yanyuzwe kandi akwishimiye. Hari uburyo usanga umukobwa yifatafata ukibaza uti ndimo ndata umwanya wanjye muri uru rukundo, ibintu bimeze gute, sibyo? Aha uzasanga umukobwa mu by'ukuri wandika nka message ukabona arayisubije cyangwa se uhamagara ukabona nawe araguhamagaye. Ibyo ni ibintu, ni ibikorwa uzabona bifatika bikugaragariza yuko mu by'ukuri akwishimiye. Uzasanga yifuza yuko ubibona yuko yifuza cyangwa se ashaka yuko mu by'ukuri muba in touch cyangwa se mukomeza ikiganiro, sibyo? Ni wa muntu wumva yuko inyota ntago ishira muri we. So iki rero ni ikintu cyiza wakagombye kuba wafungura amaso ukabibona yuko mu by'ukuri yakwishimiye. So nubona yuko mu by'ukuri adacitse intege uko yatangiye na n'ubu ni kwa kimeze, icyo ni ikintu kikugaragariza yuko urukundo rumurimo. Icyo bisaba gusa nuko wasa nkaho wamuruhura ugatera intambwe mu by'ukuri kugira ngo umugaragarize. Kuko abakobwa iki ni ikintu ugomba kumenya, iyo umukobwa yakwigaragarije cyane muri ubwo buryo akabona yuko nta kintu cya reciproque ugize, ni hahandi umukobwa yicara akavuga ati natewe indobo cyangwa se ntago arimo arankunda nkuko ndi kubimwereka, noneho wowe waza kugaruka usa nkaho umusanze mu by'ukuri warabonye yuko yashyizemo imbaraga nyinshi cyane ashaka kugira ngo ubibone hakiri kare, ukabona usa nkaho umuterere iyo ngiyo, ni hahandi uza nawe ukabona atangiye gukunaniza cyane kuko ibimenyetso yari yabikweretse mu by'ukuri
mu ntangiriro. Ikintu cya kabiri ahangaha kikwereka yuko umukobwa akwifuza kandi ashaka kugira ngo mujye mu rukundo nige uzabona atangiye kukubaza ibintu ibyo ari byo byose byabyerekeranye umuryango wawe cyangwa se inshuti zawe. Guys, iki ni ikimenyetso simusiga umukobwa mu byukuri ugufitiye gahunda abashaka kugira ngo amenye arashaka kugira ngo yikonekte na ba bantu bafite akamaro cyangwa se bingira akamaro mu buzima bwawe. Arashaka kugira ngo mu byukuri yakirwe mu muryango wawe. Nubona atangiye gushakisha impamvu izo arizo zose zatuma amenya inkora mutima zawe, umuntu w'inshuti yawe magara, umuntu uri mu muryango wawe muri close, cyangwa se umuntu mwaba mudafitanye isano nziza mu mibano isanzwe, yaba ari umuvandimwe cyangwa se yaba ari inshuti. Ibyo byose arashaka kugira ngo abikurure abimenye. So nubona umukobwa yatangiye kukubaza ibintu nk'ibyo ngibyo, ni ikintu cyiza cyane. Ugomba kumenya yuko mu by'ukuri hari urukundo ruri inyuma y'ibi bintu byose. Ikindi kandi ahangaha uzasanga ashaka kugira ngo amenye icyerekezo cyangwa se intego y'ubuzima bwawe ihagaze gute. Aha nuko ashaka kugira ngo abone niba uri umuntu ufite gahunda y'ubuzima. Ese waba uri umuntu wiyorganiza, waba uri umuntu ufite ibitekerezo by'ejo hazaza, ushaka kuba se ushaka kugira ngo uryoshye ubuzima kano kanya, gahunda ufite, ibi byose mu kuba yabikubaza cyangwa se ashaka kugira ngo amenye buri kintu cyose cy'ubuzima bwawe, nuko ashaka kugira ngo amenye aho uhagaze mu buzima ndetse niba yaza mugakomezanya. Ikindi kintu ahangaha cya gatatu ni ikihe? Uzasanga umukobwa nawe ateye intambwe ya mbere agushyire abantu b'inkoramutima ze, urugero inshuti ze magara. Arashaka kugira ngo mu by'ukuri bakubone, cyangwa se arashaka kugira ngo abone icyo bashobora kuvuga kuri wowe, kuko burya iyo mugitangira no kuganira abantu ba mbere bamenya buri kintu cyose ni ba bantu b'inkoramutima ze. Ni ukuvuga yuko nuza mu buzima bwe uzamenye yuko hari abandi bantu bashobora kuba bari kukumenyaho kano kanya. So rero mu gihe ateye intambwe akakubwira ati ndashaka kugira ngo tuze guhura n'inshuti yanjye mukwereke, cyangwa se nkwereke mama cyangwa papa, aho ngaho iyo byageze kwa mama cyangwa kwa papa deja ibintu biba byarangiye, kuko umukobwa wakweretse umuryango we nuko mu by'ukuri aba yagushyize ku mutima kera. Icyo rero ni ikindi kimenyetso cyiza ugomba kurunguruka kugira ngo umenye yuko uyu mukobwa ibintu bimeze gute. Uzasanga uyu mukobwa yifuza yuko ubona ko ari nk'umumarayika, cyangwa se ibintu byose ashobora kuba akora mu by'ukuri ushobora kuba wabibona yuko ari ibintu by'igitangaza, ibintu bidasanzwe. So arashaka kugira ngo abe parfaite imbere yawe. Ibi ngibi uzabibona hahandi yifatafata mu by'ukuri ingeso zose ntuzimenye, ahubwo akakwereka inziza gusa, kuko ashaka kugira ngo umubone yuko ari umukobwa utandukanye n'abandi. So ibi rero nabyo ni ibintu byiza ugomba kubona niba umukobwa ari kukwiyereka muri ubwo buryo. Uzasanga yiyitaho mu buryo budasanzwe, imyambaro ye parfeze, cyangwa se imisatsi ye, cyangwa se uburyo agenda kano kanya. Mu by'ukuri ukoze observation ukamureba mu buzima busanzwe, uzasanga ko bitandukanye mu gihe ashobora kuba azi yuko mushobora guhura, cyangwa se hari gahunda mufitanye runaka. Uzasanga yifata neza kandi akambara neza, cyangwa se akifatafata kugira ngo umuhe iyo chance yuko mwamenyana umunsi ku wundi. Hahandi ubona yuko muri restaurant afashe napkin ukabona serviette atangiye kwihanagura kugira utareba hari ibiri iruhande rwe, arifatafata buri kanya. Ibyo ni ibintu bikwereka yuko akwishimira, nubwo atari yanavuga n'ikintu kimwe, yuko ashobora kuba ari kugukunda. Yifuza yuko waguma iruhande rwe kenshi gashoboka. Guys, iyo umukobwa yagukunze bisa nkaho hari ikintu cya rukuruzi. Mu by'ukuri yumva yuko amaraso yanyu ashobora kuba
abyigana ashaka kugira ngo ahure sibyo umukobwa azifuza yuko akwicarira ruhande cyangwa se you know umunota kuwundi aho waburi hose ashaka kuba ari ruhande rwawe icyo rero ni ikindi kimenyetso kiza simusiga kikwereka yuko ari kwifuza bimwe bidasanzwe ikindi ahangaha uzasanga mu byukuri atibagirwa n'umunsi numwe ikintu icyo ari cyo cyose ushaka kuba waramubwiye kingira kamaro mu buzima bwawe cyangwa se ikintu gishobora kuba cyera kubabaje ushaka kuba waraciye mu bintu bikubabaza uyu mukobwa ijana ku ijana agomba kumenya ibyo bintu cyangwa se akabyibuka ushaka kuba waramubwiye yuko kurere yanjye cyangwa se umuntu nkunda abameze gutya na gutya mu by'ukuri azitwararika muri ubwo buryo kuko barangije kumubwira ikintu gishobora kuba kigushimisha cyangwa se kitagushimisha ushobora kumubwira uti mama yavutse iyi tariki cyangwa se papa yavutse iyi tariki mama yitabye imana cyangwa se papa yitabye imana muri uyu mwaka iyi tariki ibi bintu byose agomba kubishyira ahantu mu mutima we kugira ngo mu by'ukuri ibintu bigufitiye souvenir nziza cyangwa se zitari nziza abibike ku mutima kugira ngo akwereke yuko akuzirikana cyane muri we ya rero icyo ni ikintu nacyo nakubwira yuko kiranga umukobwa waba ugukunda kandi akwifuza umunsi ku wundi nubwo ashobora kuba atari yabikubyira ikintu ahangaha akaba ari cyo cya nyuma ikintu cya gatandatu ni uko uyu mukobwa akunaniza cyane yuko mwakora imibonano mpuzabitsina ya iki ni ikintu kikuhamiriza yuko akwifuza kandi agushakaho urukundo cyane burya umukobwa ugukunda ntago yoroshya ibintu asa nkaho abikomejeho gatoya kugira ngo abone yuko wamufata nkaho ari serieuse sibyo kuko iyo ubona yuko uje akahita afungura you know imiryango yose ukaza winjira iki kiguha image ikwereka yuko ejo cyangwa ejo bundi nuzaza niko bizaba bimeze iyo umukobwa rero yagukunze cyangwa se ashaka kugira ngo mu by'ukuri mukomezanye uzasanga kunaniza cyane mu by'ukuri kuko ashaka kugira ngo akwigeho amenye ati uyu muntu uje mu buzima bwanjye ni muntu ki uyu muntu ushaka kugira ngo dukomezanye ni muntu ki uyu muntu mu by'ukuri ninde ushaka kugira ngo yinjire muri bwa butayu budasanzwe sibyo rero iki ni ikintu uzasanga kizakunaniza cyane mu gihe ubona yuko uyu mukobwa ari kuguhaye masinyi yose ariko mwagera ku ngingo nk'izo ugasanga birakunaniye cyane cyangwa se birakunanije urabivumbuye utangiye gutanga ya ntuza 2 weeks yo kuvuga uti ntabwo nzamuvugisha ariko umukobwa ntumuterere iyo ngiye kuko umukobwa arashaka kugira ngo agusobanukirwe umukobwa arashaka kugira ngo akumenye ndetse nawe umumenye umusobanukirwe ni muntu akunda iki yanjye iki kugira ngo ejo cyangwa ejo bundi wabaye fiance we cyangwa se you know ibintu bikagenda neza mu kubaka urugo numuzaho mu by'ukuri uzamenye ni muntu ki ndetse n'agaciro yihaye nakahe kugira ngo urukundo rwanyu rugere aho rugomba kuba ruri kano kanya ya so icyo rero ni ikintu uzasanga kenshi umukobwa ufite umutima umukobwa ugufitiye gahunda azafata nk'amata y'abashyitsi kandi ntawuza ayavogera uko yishakiye kose ubwo rero ni urukundo rwuzuye ijana ku ijana ya nibyo bintu rero uko ari bitandatu nari mbafitiye mu by'ukuri bikwereka yuko umukobwa aguhisha yuko agukunda cyangwa se akwifuza nyamara arimo arashira umunsi ubundi ya waba ufite ibindi bimenyetso cyangwa se ikindi kintu ubona ku mukobwa ushobora kuba murimo muraganira kano kanya uri ufite nka dute cyangwa se wibaza uti ibintu bimeze gute niba hari ikindi kimenyetso nshobora kuba ntavuze muri ibi ngibi wansigira aho ngaho muri comment ukakitubyira kugira ngo abantu benshi bashobora kuba bari muri iyi etape nk'iyo urimo babashe gusobanukirwa ibimenyetso byinshi niba wifuza izindi video nk'izi ngizi unyandikira ijambo yego aho ngaho muri comment kugira ngo mbashe kubagezaho ibindi bintu byinshi cyane by'ibimenyetso bikugaragariza yuko umukobwa akwifuza bimwe
bidasanzwe ya naho buta rero nizere yuko mwaguwe neza na video y'uyu munsi ubwo naho buta ciao bye bye.